Lague yatandukanye n'ikipe yakinagamo yo muri Suwede ya Sandvikens, babyemeranyaho, basezeranaho Ariko neza cyane. Ndagenda nkuca mu ijambo. Barabyemeranyijwe, batandukanye ku bushake, cyangwa Lague baramurekuye? Yego, nibyo nyine bita mutual agreement. Ibyo rero si mutual agreement. Kipe niba ikwirukanye nyine irakwirukanye. Ya, ni impande zombi. Ntikeneye kugukoresha. Ushobora kugusezerera Ariko ntubyemere. ushobora kugusezerera ufite amasezerano ntubyemere. Impamvu ubyemera ni uko nawe ubona wenda biri mu nyungu zawe kwemera Yumvikane. gutandukana. Lague yari agifite amasezerano na Sandviken. Yego. Cyane. Baramubwira ati: "Twaguha ibi ngibi tugatandukana." Lague ati: "Nta kibazo." Barabyemeranya, baratandukana. Iyo ni Babyita mutual agreement. Ndabyemeye. Yego. Bitandukanye n'ibingibi byo muri APR bari kubwira ba Chidibere bati: "Reka tubahe wenda ibingibi Oya, mugende ahubwo birasa dutandukane." nabyo. Birasa ahubwo. Birasa neza ijana Nyine aho ku ijana. bitandukanye nuko abakinnyi bo babyanze. Umuyaga yabazaga ngo umukinnyi birashoboka ko yabyanga. Umukinnyi hari ubwo abyanga Ufite avuga ngo, amasezerano arabyanga. "Njye murampereza, Cyane, cyane. murampa yose, niba ari imyaka 2 murankubira amezi arasigaye yose muyampe." Ariko ahangaha murumvikana, mugahuriza hamwe, nibyo bita mutual agreement. Bamaze Impande zombi. kubyemeranya rero impande zombi, Lague urumva ko yabaye free agent, yabaye umukinnyi wigenga wafata icyemezo akerekeza mu yindi kipe iyo ari yo yose. Nawe Lague, ikipe ya mbere yamwapproachinze ni ikipe yo muri Tanzania yitwa Singida Big Stars. Muri ayo masaha ni nayo masaha Lague yari ari kulandinga abo yari yohereje kumufata bitwa Bamushimire, bakunda kwita Claude w'imishinga. Aho bari niho yababonye, aravuga ati: "Eee, mutegereje Lague?" Ati: "Yego." Ati: "Ariko di reka nanjye ndindire, n'ubundi harabura umwanya muto," kuko yari aherekeje abo bana, "tujyanirane." Ikosa Ariko rikomeye Claude we nicyo cyari cyamujyanye. Icyo cyari cyamujyanye. Ikosa rikomeye yakoze ni uko isura ye nka perezida wa Rayon uzwi, kwemera kugaragara byahise bituma amafoto ajya hanze, ko abantu bahise babafotora. Bien sûr, ni ka manque d'expérience, niko mbitekereza. Arangije baramufashe, baramujyanye, bagiye kuganira. Babanje kumujyana, hari version ebyiri. Version ya mbere nivuga ko bamujyanye Juru Park ku Irebero, aho bita kwa Maître Freddy, kugira ngo afate amafunguro, nyuma baze kujya kuri ofisi baganire. Version yindi nikuriye muri Rayon nivuga ko bamujyanye Kicukiro kuri appartement aho yagombaga kuba acumbitse, bavuga ngo naruhuke, baraza kubona ni saa 9. Umushahara wa miliyoni buri kwezi nuyateranye ayo mafaranga, urasanga n'ubundi yari guhabwa recrutement ya miliyoni 18, akanahembwa miliyoni 18 z'umushahara, ko niba ahembwa miliyoni ku kwezi mu gihe cy'amezi 18 angana n'umwaka n'igice, urumva ni izindi miliyoni 18. Package yose yari guhagarara iyo miliyoni 36 mu gihe cy'umwaka umwe n'igice. Ubwo no gusoza phase retour y'iyi saison, akanatangirana na saison itaha akayikina yose. Yego. Akaba amezi 18. Bisobanuye neza rwose, gusoza iyi saison akazakina n'itaha yose. Uburyo bwa kabiri rero yamubwiraga bwari ubu: cyangwa se dusinyire amezi 6 gusa iyi phase retour, ko dushaka igikombe hasi kubura hejuru, hanyuma bwo turaguha recrutement ya miliyoni 5, ariko turanaguhereza umushahara wa miliyoni buri kwezi mu gihe cy'amezi 6. Iyo ni package yari kubahagarara miliyoni 11 mu mezi 6, tutabarimo amaprime. Recrutement ya miliyoni 5 n'umushahara wa miliyoni mu gihe cy'amezi 6, miliyoni 3 z'umushahara kongeraho 5, 11. Ngibi ibintu rero yashyize ku meza ya Lague. Lague arababwira ati: "OK, ndabyumvise." Ariko Lague, ya foto yasohotse yatumye bimenyekana ko ari i Kigali, ngo yateje ibintu aho yarerewe muri Nyamukandagira. Abantu ngo barahamagaranye, baravuga bati: "Uyu mwana wacu twareze twemere ajye kwa mukeba, natwe dukeneye abawinger." Inzego zo hejuru zo muri Nyamukandagira ngo zaravuze ngo: "Mucire birarura, twaramureze, ariko urwego dukeneye ntabwo ari urwa Lague." Empuwe entre inzego zo hejuru ngo zabifasheho icyemezo byihuse, nk'akanya gato cyane, baravuze ngo: "Mumureke, ni uburenganzira bwe." Nayisinyira ayisinyire, najya no mu yindi, it's okay. Twe nka APR ntabwo dukeneye Lague. Lague rero yabonye telefone yo muri polisi imubwira iti: "Nyamara niba utarasinya, tekereza kabiri. Hano hari icyo bita hot cake, hari umutsima ushyushye n'imboga nziza, ngwino urye umere neza." Lague ati: "Iki?" Ati: "Ngwino." Isaa 12:30 z'umugoroba, Lague yarakandagiye aho bita kuri headquarter hano Kacyiru, imbere yacu hano ku cyicaro cya polisi. Saa ngapi? Saa 12:30 z'umugoroba. Z'umugoroba. Ego. Rayon Sports itegereje icyemezo ragafata. Proposal yayimuhaye, iri aho irategereje. Ageze aho bita ku cyicaro cya polisi, baramubwiye bati: "Amafaranga ni aya ngaya." Byiringiro Lague uraha umunani, izi nshuro 18 tugiye gukuba ku kwezi, niba azajya ahembwa miliyoni 2, ubwo mfashe amezi 18 angana n'umwaka umwe n'igice. Ni miliyoni 36. Miliyoni 36. 36 miliyoni. Miliyoni 36. Zigera kuri 40 za recrutement. Kongeraho 40 za recrutement. 76. Zabaye miliyoni 76. Yego, turi kujyana. Neza. Lague ngo arababwira ngo: "Aa, ntabwo kuri recrutement nyuzwe. Salaire, suis d'accord, mais à ce qui concerne ibijyanye na Igifaransa recrutement, byiringiro nta ntabwo byemera." Lague Igifaransa nicyo amenyeye muri Suwede mu gihe cy'imyaka ingahe? Baramubwiye bati: "Urifuza ngaha?" Araba ati: "Murampa miliyoni 50 za recrutement, umushahara wa miliyoni 2 ndawemera." Baramubwiye ati: "Oya, 50, twavuze 40, reka duhurire hagati." Bumvikanye ngo 45 za recrutement, bumvikana umushahara wa miliyoni 2 ku kwezi, ubwo ni 36 mu mibare ibere yadukoreye myiza. Birangira imbumbe ya Lague mu mwaka umwe n'igice, umushahara na recrutement muri polisi 81. izahwana na miliyoni 81. 45 za recrutement kongeraho 36 z'umushahara bigahwana na 81. Nguku uko Lague yahise yandika ngo "Yes" kuri Instagram ye, ahita yifotoza, ahita ashyira umukono ku masezerano. Muri retour azaba ari umukinnyi wa Polisi bidasubirwaho habe na gato. Hari indi version naje kubona njye nkoti ngo umuntu iyo ikintu ari we ugihagazeho. Amasegonda make reka kugira ngo tujye mu makuru. Ko turaza kugaruka twanariza bya nyabyo. Noneho ese Rayon yahombye, cyangwa tunajya no mu mishinga igiye guhereza Rayon amamiliyari? Aba Rayon uyu munsi twiteguye cyane. Hari indi version mfite. Naje guhamagarwa n'umunyamakuru witwa Biganiro Anta, ni inshuti ya Lague magara, asigaye yibera muri Australia, for your information. Abantu barabizi se, niba bakoranaga n'ama live ku ma Cyane. Instagram. Niyo mpamvu menshoninze n'izina rye, tujye twubahira umuntu akazi yakoze. Yamwe ati: "Rugaju, nyamara imibare iri kuvugwa, atuze guperereza, ishobora kuba atariyo." Ati kuko Lague yahawe ahubwo miliyoni 40 za recrutement, izo nawe yavuze ngo Lague yazemeye, ngo ahubwo apandisha kuri salaire, ngo asaba ko bamuhereza 2700 by'amadolari.